Abafite inzozi zo kubona umukunzi bazabana iteka, bisaba gushishoza kuko ibishashagirana siko byose biba ari zahabu. Nta muntu wo ku isi wambwiriza kugukunda uko. Chéri, umaze igihe narakubuze. We ntabwo uzi ibibazo nahuye nabyo. Ibibazo bihe? Mushiki wanjye yari yarantaye, yarigendeye, igihe nari nsigaye ntahirira amatungo. Yagiye ryari? Hashije igihe yaragiye antwarira rineti, ziriya rineti gusa uko niyo nazambaraga numvaga ameze. Yego kumara, yarazijyanye nazo? Yarazijyanye da. Mushiki wawe nawe nitafa ahubwo ehe. Ese ubwo urumva ubwo ngubwo ari ubutaha? None se ubwo niba yaragiye azitwaje nyine? Ese chéri, wowe uranagenda udakora na telefone aguhamagara gusa, ni ukuvuga ko mushiki yawe yakabaye yaragiye wahita ukuraho na telefone? Chéri, ubwo uzi ibintu byambayeho? We ntacyo uzi. Telefone yanjye akimara kugenda nagize umujinya, nyifite irancika yikubita mu mazi. Irangije kwikubita mu mazi nahise numva mbabaye, ubu koko chéri wanjye nzongera kumubona gute? Uzi ukuntu nari ngukunda? None se iyo uyikoresha ukamuhamagara cyangwa? Nyine muri iyi minsi nyine nari ndi kuyikoresha. Urumva ibintu uvuze, umuntu nkanjye ngo atavugira ngo gutira telefone, ntabwo byakunda rwose. Ugatira nyine, ntabwo wakwiranda nyine ugatira. None se chéri, hano hantu nagutembereje urabona hameze gute? Ni heza, nahakunze, ahubwo tujye duhora. Koko se chéri? Chéri, urabizi mufitiye agasurprise none. Wayo. Sinzira nkakwereka. Nkanure? Heka ukanura. Wow, yes we, chéri. Rero se chéri, uragakunze se? Yego, ndagakunze, nari keza. Chéri, urabona ko rero nsigaye nkuzirikana. Byatari. Ubu noneho ikintu ndi gusengera, ndi gusenga kugira ngo noneho hatazagira indi mpamvu iboneka yatuma tutongera guhura mu gihe buri muntu akeneye undi. Nta mugani. Wese buriya chéri, wese ibyo wifuza? Yego. Koko. None se chéri, wahaguruka nkajya kukwereka n'ahandi heza? Kambanze nkakubikira. Sha, hano hantu ni heza. Chéri, ni heza byatari. Hano hantu rero niho natembereye, ndavuga ati nzaza. Wari wahazanye nanjye? Reka chéri, urabizi nta wundi. Oya, wahatembera wenyine. Yewe, uraba ndi gushaka utuntu tw'udusurprise, sibyo? Ariko chéri, uyu munsi. Naho rero reka tugire dutahe, mama yavuze ko ari bujye ku kazi hakiri kare akaza akambura. Chéri, nta kibazo rwose. Ariko ahantu tuzahagaruka. Ntaribi. Chéri, mvuye guhinga ngo. Ariko chéri, ubu koko waziyongoje urimo ukaza kunsura? Nzaza abasore baje. Reba rwose maze kuza nk'inshuro chéri. Nanjye nzaza, uzi ko naje rimwe, ntabwo ubyibuka? Ndabyibuka. Nzagusura rero. Ariko none None se reka nkubwire. Uzambikira atike? Uyu munsi uri mwiza. Reka nkubwire, oya wiseka, ibyo ndi kuvuga hano. Wowe wambaye neza. Urakoze. Mbese uzambikira agatike? Nkubwire ko nzakubikira nk'agakira. Oya, kugira ngo kazaba agasiripurize ntabwo Surprise. nakakubwiye. Nakubwiye waza ukaza. Naza nkaza mugana. Ariko kubera ko utakazi rero, ubwo ngubwo uzaza ari Bizaza nyine ari surprise. Ariko reka nkubwire, azaba ari akantu karyoshye. Sheri, urabizi n'ibindi, reka nkongorere akantu. Ese mbega wowe. Si akantu keza. Reka kugeza hano icyayi. Ijoro ryiza, sheri. Ni mwiza ya Sabi, uvuye he? Kugenda turacyavugana. Tuvugana iki? None se ubu ngubu uri tayari gutaha mu rugo cyangwa urakomeza? Ntaho nshaka, nabaga mu kinogo. Urabizi rero, reka nkubwire, uramutse udatashye njye nkaza kukwishaka. Wandasa? Njyewe ukandakaza. Nta na kimwe wangira. Buretse buretse, nubwo uri kwigira nibaza, ariko bazabikumaramo. Wow. Uri ku cyangwa kadashima no kwikora ikintu cyeye. Mbese uvuye ahubwo uniyambuye yiyambuye ukuntu nambaye mbwira rero, numva ndavuze ngo wagiye ahantu heza nawe yarakujyanye. Na ubu ndakubwiye ngo urageze mu rugo ukabibona wowe iki cyagiye warashobora ngo yaragusohokanye, numva bindi ahantu nanjye wenyine nuko wayisaza amashyira kibazo ntabwo ubu ndatuje mwerekeza uri kujya he? Nanjye ntacyo ngiye gukora mu rugo hano kugenda. Kwega umugore wawe. Cyabaye ijana. Banza urebe abantu imbere yawe, ariko va muri fone wakinira. Aba bantu bari wababonye wararenganiye telefone. Oh be, bimeze bite? Biragenda Riri, bimeze bite Riri? Neza. Reka byari bimeze neza. Nizereza muri kujya he? Sa, twari turimo turatarasa. Natwe twatembera. Si ngombwa iki se? Ni neza. Ubundi ntibibaho, ntibibaho, mbona riri neza neza umutima, noneho natekereza ko atanansuhuza. Wasoze. Ntabwo Ko rero muri kumwe icyo riri si inshuti yawe. Reka nkubwire bo by'ukuri, Riri niba atagukunda mureke, nundi gukunda utagukunda ni inde? Ntibaba we wivuga ibyo wivuga. Riri afite tafu. Wivuga. Riri akunda tafu. Ejo Riri ni bundi. inshuti yanjye, nta kintu yamisha. Noneho uzi surprise tafu yamukoreye ubu ngubu tuvugana? Kagahubu kakakandi. Riri, Nanga. Banza wumve se, urabizi turi inshuti, ndimo ndakwereka ubu ngubu aka kanya. Riri duhuriye hariya hirya. Amaze guherekeza Tafu bavuye gusohoka, mbaze ngo bari basohokeye ahantu heza, none wowe nawe uri mu mandazi ngo ririre ririre se ni iki? Ngereka nkubwire, riri ngiye inama ibirenze ibyo ngibyo kariya gahungu. Nisi ubundi muvuye? Twari turimo turatarasa. Ahise ubundi reka nkubaze, wabuze indi niga mwagendana turamuhuye? Yego, iriya ni imigaragaro. Uyu niga uri uramuzi? Uzi ukuntu ari na mwiza, ahubwo ndamugushimiye. Iyo Byatsa. umbwiye ngo ni mwiza uko yambwiye, ntabwo uzi ko dukundana na Tafu? Ndabizi ko mukundana na Tafu. Niyo munsi twari twasohokanye. Reka umpaye amakuru rero mwari mwajyanye. Ibyo tubyihore kuko ibyo nyine bidagize ngo wowe ngura wari Ariko wamusohokanye. Tafu ni iniga. Iniga. Shobora uramubona n'ukuntu ari iniga. Birenze n'iniga kuba Tafu wari. Na boy, uriya boy ntari ibiryo none. Boy, no. Umva. Gicishika nkubwire, buri uzi boy yaraje ngaje ngo mu rugo ngo kuntereta, arangije arambwira ngo Nawe oya, nanjye iki nicyo cika nashakaga kumva. nkubwire, cika Ngaho noneho mbwira, wumva ikirenze ndabyumva. kuri ibi, ubwo turaganire. Nyine boy, inama nakugira, we riri mwibagirwe kabisa, nta kindi. Ibyo ntibibaho rero. Wenda kureba nkabona wasaze fo. Njye mba numva nta wundi mukobwa ubaho usibye. Uzi ko riri muhura ukagira ngo ubonye ijuru. Njye riri napfukama nkakora buri kimwe, ariko byonyine akampobera sikata nansuhuza, ibyo bikambabaza. Noneho rero iyo mubonanye Wowe na ukeneye ka ko gahungu aguhobera Iyo cyangwa museke igihe ibyanjye iyo mubonanye na kariya gahungu biranyice neza neza. Umva rero nkubwire, wowe betinga, mbwira niba uzangurira akantu tukugiremo. Na Kugusuhuza gusa. Wabikora Ariko Oya. gusuhuza. Oya, byibuze akangoma. N'ubundi se wari bwafate n'intoki ze? Ampereza utu sinanadukora ahita yigenga. Noneho nzamugusabira naguhobera. Uzi ko yaje asanga ndi kumwe na Sabine, araza mu ntebe aricara, ngira ngo ni ubucuti busanzwe nyine, asa tukaganira, ati ndagukunda. Ariko nibyo ubundi nicyo cyaburaga, ubundi uzi ukuntu Tafu ni Arangije iniga. noneho pe, reka nkubwire ikirenze kuri ibyo, yarangije arambwiye, naramubwiye ngo Tafu afite bakuru be banyine muri Amerika, ntubizi se? Rero mbwana hari igihe bazazana urufaranga akankura ku isuka, akimara kubyumva. Oya. Umva cika we cika Nimba wumve Tafu afite nkubwire. bakuru be baba muri Amerika, Mhm. boy nawe ni iniga, iryo faranga Muhuje ibitekerezo. Iryo faranga mwarirya ubundi mwarangiza Tafu Yewe, ukamukatira. mwese muri kimwe. Oya, Muhuje wivuga ngo twese ibitekerezo. situri kimwe. Nawe Situri nuko kimwe. yambwira Muha amahirwe ya nyuma, wowe wumva ikimuvamo. Nambwira ibizima ndayamuha. Yamuhe kuko wumve Ariko ibyo gukundana bitarimo. Ega aragukunda. We nyumva. Kugukunda Kuba aragukunda. inshuti twaba inshuti. Boy aragukunda. Abyemeye akabyendamo neza. Mwumva icyo akubwira. Ntaribi. Muha Ubundi twe no amahirwe ya kubitindaho nyuma ntaribi. muvugane. Reka mbanze mvugane na sere wanjye. Murawundishije ntari mugiye kundisha umunsi uko Tafu yatashye. Fasha duhuze bano bantu. Nagerageje gusa riri igihe yanyuma. Aho se mugiye kuduhuza mu biki? Riri, reka nkubwire. Ndabyumva. Turi inshuti, urabizi, ngenda gusa amahirwe ya nyuma boy. Boy. Boy yenda gusa. Muha amahirwe Boy yawe. aragukunda rero, boy aragukunda. Riri, nyumva nk'inshuti yawe, ndamuha umwanya umwe, amahirwe ya mbere. Amahirwe ya mbere ya nyuma. Noneho mu umunota umwe kubitekereza. Nari ibitekerezo. Bishobora kuba biri bube byiza. Boy Njye niyo urabyumva. yaba isaha abitekereza ariko akabyemera. Icyo ushaka ni ukabyemera wowe gusa. Riri rega aragorana, riri mu murebe ukaragorana, umva turi inshuti, Kugorana ndabizi. byashoboka. Riri afite umutima mwiza, njye nawe umubonye. Nyine we ntiwabyumva kuko Ngaho rero wamukunda. nimuceceke mbabwire. Byiza bibi. Si icya mbere si uko ngiye kubabwira. Ariko biraza ari byiza. Mwe murimo muravumbirwa, muravumba yo mwengewe. Mutuze, mutuze. Muceceke mbabwire. Tuze twumve icyo Dutuze. Ko byo rero singiye no kujya kwishyirira ka Tafu. Ntakabe. Yari igiye mba numva birenze isoni. Boy, Ushobora kwishima uzi ngiye kumuha ubuhe bushuti se? Gusa nyine ndise buriya abata n'ayo mafaranga nayazana tukayarya. Nayahetse. Ni nako biba binameze, ubundi twanayarya. Oya, none se bishatse gusobanura icyo aho ngaho? Ubundi ni boga, ubundi tuwate gatatu. Kariya ni n'akarere, kariya ni ikigenda. Oya nyine ikibazo ndashaka kubyumva neza, tuvuge ko ubyemeye. Birabaye sheri, wabibonye, birabaye. Ntubona? Birabaye. Umva rero mbabwire, murabona n'imvura igiye kugwa, igikurikiyeho ndumva twataha dukoze umuti, si ibyo? Rero n'imvura iraguye niko bimeze nyine, tugomba gutaha. Igikurikiyeho ni ugutaha boy. Hagati aho Jean, wakoze. Umva nkubwire, umva nkubwire. Kose boy uragenda urareba aricwa n'imbeho. Aragenda akomeza yitwa Ibyo ngibyo nanjye nari ndimo ndabitekerezaho, sibyo? Bitekerezeho neza. Ariko ibirenze kuri ibyo agomba kubagurira akantu. Ntabwo byabura. Akantu uzakagura. Ibyo ni ikosa, ntabwo byabura. Tubageze imbere aho ngaho gatoya. Nziza umva. Noneho oya gereka mubwire. Ntabwo wabyumva ibi neza neza. Biragaragara. Umva. Ntabwo ariko jye nahereye bose ntabwo ndumva namamagara ambwira nuko bimeze. Undi kari akazi ntabwo kagihemba, mbimenye nishakire n'icyana twigire mu rukundo. Kumwe no gutekereza cyane si gutekereza. Wahora n'iki ko na bosi ko yanengushye akazi yamaye kataranamemba hose. Bosi ba ubwo urasa n'umuntu ufite bosi. Ariko hari igihe nzamutera muri Amerika amakaroni n'imigati arimo ararya nkahita nyamushikuzamo. Igihe ujya ucanga. Vuze ngo iki? Ngo muri Amerika? Oya, byari binjabutse. Byari bikujabutse gute? Nuko murumuna wanjye yaranyuze akaza akora sinka. Ubu ngubu musanze hano afite ibitekerezo bya burundu. Action. Umuntu wanjye yaba ari we rwose inshuti yanjye, kuko ngo inshuti yanjye yambwiye ko ngo yumvishe ngo bavuga icyongereza bitaba ikinyarwanda. None se tuvugishe ukuri, akazi ukora ni bwoko ki? Nka murumuna wanjye sinjya nkumenya akazi wirirwamo ngo ngo ufite bosi da siko wanyibagiwe yaranengushye nyine dore ibyango dore byashiriyeho. Okay, guhera ino saha akazi ugiye kujya ukora uzajya umbwira menye n'uwo bosi wawe tuvugane.